Nsigaye mbona byaracitse, umuco barawuciye kabisa, barawuca pe. Kera muri za 75 tukiri abasore habagaho insuhuzanyo nziza z'urukundo. None ubu ngubu umuntu asigaye ahagaze undi muri roho no mu mutima. Ugasanga umuntu ntazi gusuhuzanya mu Kinyarwanda, ewa, ugasanga umuntu yigize umusazi. Censi, peace, big up, ubwo ibyo ni ibiki? Ubwo ni umuco? Umuco mwarawuciye, mwarawumaze. Kuri ubu ngubu ikintu kigezweho tugomba kugarura, ngewe na Minisiteri y'Ubuzima, ngewe na Minisiteri ishinzwe umuco n'ubuzima muri rusange, tugomba kubigisha gusuhuzanya byanze bikunze neza kandi. Hobe, gira inka, gira abana, gira umuryango, iyo niyo nsuhuzanya. Urifata ugasuhuza umuntu ngo censi, censi ni ikinyabazungu, censi ni ibiki? Ngo big up, ngo push. Mana yanjye, njye ntabwo ibyo bintu rwose mba numva atari sawa kabisa. Uwuzongera kubinsuhuza ngewe, ah, ah, nzamwereka ko ba Rwabukiri twakuranye burya atanyigishije nabi. Ni isoni. Peace, ngo censi n'undi munsi.